Banyarwanda twese umutima umwe wo gukunda igihugu no kugikorera twese nk'umuntu umwe igihugu kimwe. Nitwa Mukamuyenzi Valentine, ndi umuyobozi w'inama njyanama y'akarere ka Kayonza. Igihe cyose mba numva ngomba kugira icyo nakora cyagira akamaro cyangwa cyahindura imibereho y'undi muntu, ariko cyane cyane umugore, njya no kwiyamamariza kujya mu nama njyanama. Niyamamarije muri bara 30% by'abagore, ndetse nanashimishwa n'uko abagore banshyigikiye cyane mu murenge wo nkomokamo. Numva rero mu mibereho yanjye, mu gukunda igihugu cyanjye, numva nagira imbaraga n'umusanzu nakora kugira ngo ngire icyo marira bagenzi banjye, icyo marira n'Abanyarwanda. Kuba umujyanama, kuba mu nzego z'ibanze, yewe ushobora no kuba no muri komite nyobozi, bagira n'abakazi kenshi gatandukanye n'akabajyanama. Ariko aho waba uri hose mu nzego z'ibanze, birashoboka kubona umuryango. Icya mbere ni ukwiha gahunda no kugira umurongo ugenderaho, no kugira ibyo wateganyije gukorwa. Igihe cy'umuryango ukakibona, n'igihe cy'akazi kandi ukakibona. Abagore bafite ubushobozi n'iyindi mirimo basanzwe bayikora neza aho bari, nta n'icyababuza gutanga kandidatire kugira ngo bakore n'imirimo neza mu nzego z'ibanze, kuko zirabakeneye kugira ngo banakure bafite n'ubwo bumenyi n'ubwo bushobozi bazavemo n'abayobozi b'ejo. Kubera ko gutangirira mu karere no gutangira mu nzego z'ibanze njye mbona ari byiza, kuko bituma ni training nziza, bituma umenya kandi ukabona ko ari ngombwa. Iyo waje uvamo umuntu muzima, uvamo umuyobozi mwiza iyo wabikoze neza. Nababwira rwose ko ari byiza, kandi nabasaba ko iyi manda batanga kandidatire ari benshi.